Muraho neza, hano ni kuri Tesi Media, muri kumwe na Kayitesi Ange. Nk'uko tumaze kubimenyera, buri wa kane dushyiraho igisobanuro cy'amazina, tugashyiraho amazina agezweho, tugashyiraho inkomoko y'amazina, ndetse tugasubiza bimwe mu byifuzo abakunzi bacu banditse muri comment. Uyu wa kane tugiye gusobanura amwe mu mazina yanditswe muri comment. Ariko mbere y'uko dutangira, reka twongere turebere hamwe zimwe muri comment zanditswe n'abakunzi bacu, ndetse amazina azakurikiraho mu gusobanura. Duhereye ku mukunzi wacu witwa Iradukunda Yves, yaragize ati: "Mwansobanurira izina Ora na Nikira cyangwa se Nikira?" Urakoze cyane Yves, aya mazina rwose tuzayabasobanurira vuba bidatinze. Makenga Sadamu yaranditse ati: "Eee sha Kayitesi, ufite ijwi ryiza." Urakoze cyane Sadamu, kandi riberanye n'ibyo ukora. Oh okay, thank you so much. Ati: "Thank you so much, muzansobanurire Thilen na Salima." Sadamu, urakoze, ariko Thilen twararisobanuye mu biganiro bibanza, nurebaho uraribona. Hanyuma Salima tuzarisobanura, nta kibazo. Thank you. Umukunzi wacu wundi yitwa Chantal, yaranditse ati: "Hello, muzambwire inkomoko y'izina Ivan mu Cyongereza cyangwa se Ivana muri France." Urakoze cyane Chantal, iri zina tuzagushakira inkomoko yayo, nta kibazo. Reka dukomereze ku wundi mukunzi wacu witwa Akimana Santish, yaragize ati: "Hey Ange, uzansobanurire izina ry'umuhungu ryitwa Trevor, thanks." Sharon nawe yaranditse ati: "Hey Ange, uzansobanurire aya mazina Alion na Otto." Urakoze Sharon, yego, aya mazina tuzayabasobanurira. Umukunzi wacu wundi yitwa Rukundo Alex, yaranditse ati: "Muraho, muzansobanurire izi Ryan." Ndakeka Alex yarashakaga kuvuga izina Ryan. Yego, iri zina tuzaribasobanurira, murakoze cyane. Uyu ni Uwera Alice, yaragize ati: "Hey, muzansobanurire izina ryitwa Davina." Urakoze Alice, yego, iri zina tuzaribasobanurira. Uyu nawe ni Ururiza Official, ati: "Please sobanurira izina Dylan and Dana, thanks." Ok, aya mazina tuzayabasobanurira, murakoze cyane. Hanyuma kuri iyi nshuro rero tugiye gusobanura amwe mu mazina yanditswe mbere y'aya ngaya dusomye. Nawe ukeneye ko izina ryawe ryasobanurwa, wamanuka ahandikirwa comment ukaryandikaho. Nimba wifuza kuduha igitekerezo, nabwo wacyandika muri comment. Reka duhere kuri Rodrigue. Rodrigue ni izina wita umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Portugal, rikaba risobanura indwanyi y'icyamamare, indwanyi izwi, uharanira amahoro, umunyembaraga. Abandi bakaba barisobanura nka itegeko ryamamaye. Irindi zina ni Mireille. Mireille ni izina wakwita umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri France. Iri zina ukaba uryita umwana wishimiye cyane kandi umwana uje ukenewe. Iri zina rikaba risobanura gushima, kwishimira ikintu, gushimishwa, gukunda. Abandi bakaba barisobanura nko kwera. Irindi zina ni Maurice. Maurice ni izina wakwita umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri France no mu Balatini. Iri zina rikaba rikunzwe kwitwa abana birabura cyangwa se bavutse bafite uruhu rwirabura mu kuntu. Iri zina rikaba risobanura uwirabura cyangwa se uruhu rwirabura cyangwa kwirabura. Irindi zina ni Alex. Bagenzi, iri zina Alex twararisobanuye mu biganiro bibanza, ariko nabonye abantu benshi barihurijeho cyane, bigaragare ko batarebye ibiganiro bya mbere. Tugiye kurisubiramo, ariko ntabwo tuzajya dusubiramo amazina twasobanuye mbere. Mujye mwihangana murebe ibiganiro byatambutse. Alex ni izina rikunzwe kwitwa abana b'abahungu, ariko kandi n'abakobwa baryitwa. Iri zina rifite inkomoko mu Bugiriki, rikaba risobanura indwanyi cyangwa se umurinzi. Abandi barisobanura umugwaneza uharanira amahoro. Irindi zina twasabwe n'umukunzi wacu ni Gianna cyangwa se Gianna. Iri ni izina wita umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Butaliyani. Iri zina kandi rikaba risobanura kimwe n'ayandi mazina nka Joanna, Joanne. Iri zina rero rikaba risobanura Imana ni inyembabazi, Imana ni inyempuhwe, Imana igira ubuntu. Irindi zina twasabwe n'umukunzi wacu ni Julienne. Iri ni izina wita umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri France, rikaba risobanura urubyiruko, ariko kandi hari abandi barisobanura nka umubyeyi w'ikirere, abandi bakarisobanura ko ari umwana ukunzwe. Reka nizere ko umukunzi wacu w'i Burundi wanditse iri zina ko turisobanura ari bubashe kurisobanukirwa neza. Irindi zina tugiye gusobanura ni Aurelia. Aurelia, iri ni izina wita umwana w'umukobwa uvukanye ubwiza budasanzwe, w'ikibaju, w'ikiponcole, wa mwana ugaragaza ubwiza kuri buri wese. Iri zina rikaba rifite inkomoko mu Bataliyani, rikaba risobanura zahabu nyayo. Uyu nawe ni umukunzi wacu w'i Burundi, yadusabye gusobanura izina Minushe. Iri zina Minushe ni izina wita umwana w'umukobwa, umukobwa nawe ufite ubwiza, ubwiza bugaragarira buri wese, umukobwa ufite igikundiro, umukobwa ufite rukuruzi. Iri zina rifite inkomoko muri France no mu Budage. Iri zina rikaba risobanura kurabagirana, urabagirana cyangwa se ikintu cyiza cyane. Iri zina kandi ushobora kurikoresha nk'akabyiniriro cyangwa se nickname ku mukobwa mwiza cyane, ku mukobwa ukunda. Ni izina riri romantique. Nizere ko umukunzi wacu w'i Burundi wasabye isiguro y'iri zina ko anyuzwe rwose. Irindi zina ryanditswe n'umukunzi wacu ni Amelia cyangwa se Emila. Ubu ni uburyo bubiri ushobora gusoma rino zina, Amelia cyangwa se Emila. Iri ni izina wita umwana w'umukobwa. Uyu mwana ubona ko azavamo umukozi kandi agakunda akazi, ubona ko ari umwana uhora wishimye. Iri zina rikaba rifite inkomoko mu Budage, mu Buheburayo, mu Balatini ndetse no muri Esipanye. Iri zina kandi rikaba rifite igisobanuro kirenze kimwe. Mu Balatini iri zina barisobanura nk'akazi, akazi. Abandi iri zina barisobanura impano y'Imana, uhora yishimye. Mu Baheburayo ho barisobanura abantu b'Imana. Izina rya nyuma tugiye gusorezaho ni Aimable. Iri ni izina wita umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri France kandi rikaba riva ku ijambo ami. Iri zina rikaba risobanura inshuti, abandi bakaba barisobanura nk'umunyabwenge, uwumva, ukunzwe. Aya niyo mazina yanditswe mbere muri comment, ni nayo twahisemo uyu munsi. Kuba twasobanura. Mwakoze gukurikira ibiganiro byo kuri Tesi Media. Ibuka gukora like, wibuke kudusangiza igitekerezo cyawe ndetse unasharinge. Niba uri mushya, ibuka gukora subscribe, wibuke gukora ku kazogera kugira ngo inkuru zacu cyangwa se ibiganiro byacu bijye bikugeraho ako kanya. Mwari kumwe nanjye Kayitesi Ange. Imana ikomeze kubandindira. Naho butaha, ciao ciao.